Aya basi, ubundi kirazira kuzanyumva niyita icyamamare. Ndi papa w'ibyamamare. Ni gutya dutangiye ngo mumwice we busore buvayo n'utuyuyuzo yewe bataka umusore. Ha! Musore arabangutse, bakise Gang of Robbers, agatsiko k'amabandi. Njye nitwa Vigani Barasa, wa muhungu mukunda muri benshi. Dutangiriye ahantu bacuruza agacyayi, hari uwurimo uranywa itabi. Mwibutse itabi ririca. Ha, hari uwinjiye tambuka atyo musore wacu gati anti wampaye icyayi, yatumijeho icyayi. Ha, ahita anywa, kumba agafone yari ateretse aho ngaho bahise bakamwiba. Ha, abagabo baribashaho, bayise The Gang of Robbers. Ateretse icyayi abura phone ye, umugabo abura phone ye. Dore sasa ngo arabura phone ye. Ah, kumbe dore uwuyibye ngo uwo arimo aritambukira. Filime ni gutya zitangira z'ubwenge. Njye nitwa Vigani, ubundi kirazira kuzanyumva niyita icyamamare kuko njye ndi papa w'ibyamamare. Umujura hari uwamukozeho, ngewe baramfashe se, kumbe Sofiya Kani, abamuzi muramuzi, yegekuraho ati: "Bro, ni ahantu wandangira najya kubikuza udufaranga twanjye?" Gati: "Dore hariya, hariya rwose." "Ah, sawa, urakoze muvandi." Menya uyu mugabo ari mushyashya muri karitsiye, tekereza ko abaririza ahantu yabikuza udufaranga twe, ni mushyashya muri karitsiye kabisa. Sasa uyu nguyu ryabandi nibandi twamubonye atangira kugira ibyo ahamagara. Dore uburyo areba nk'urujura shaho. Umugabo avayo afite amafaranga menshi avuye kubikuza. Uyu mugabo ni umurara, yamubonye gatariya ndayakenyereraho kabisa. Umugabo avayo ntavuga menshi, arikomereza. Filime z'ubwenge ni gutya zitangira. Noneho iyi filime ni nshyashya, umusobanuzi ni mushyashya, bivuze ngo ubusasa ibintu byose ni bishyashya. Mugabo avayo kureba inyuma, abona hari icyamukurikiye, gati nk'uriya koko cyakurikiye umusore wacu. Wibuke uyu musore twatangiye akubita abantu, ntituzi ngo yabazizaga iki. Umusore arikomereza, avuye kubikuze uduceri twamuvunye, kureba inyuma ikigoryi cyamukurikiye si yabyita, arikomereza akomeza urugendo rwe. Umusore utavuga menshi, mama we, amabandi atangira kugenda akoranaho. Dore uburyo amabandi yo muri karitsiye akoranaho. Musore uri hano twabibonye n'indwanyi, dutangira twatangiye akubita abagabo. Kabi ni ukumuyoberaho, aza aho hahandi bacururiza icyayi. Sasa muduserive ku cyayi, muduserive ku cyayi. Bamuha icyayi, amabanda azayo, avayo gati: "Duhe ku cyayi rwose bro." Dukubita icyayi. Sasa hari akagabo k'uburinete kaje, dore uburyo kareba. Filime z'ubwenge ni gutya tuzitangira. Kegekuraho sasa bakamenyeho icyayi. Ha, dore ngo intambara iratangira. We, wowe umenyeho icyayi, wa muginga we, wowe umenyeho icyayi yege. Ubugabo butangira kurwana. Ha, umusore aza gukiza, ni mushyashya muri karitsiye. Bagabo baba barwana bapfa icyayi, mama we. Musore agerageza kubakiza ariko sinzi. Ha, yewe bugabo bufatana mu ijosi, we bugabo burumvana. Musore abajya amaraso araranganya, agerageza kubakiza. Hano hari akaje kamwe kahoze kamugendaho. Ha, nako kaza gukiza. We, murapfa icyo basa. Ah, ngo ariko ntukamenyere wa muginga we. Barabakijije. Soraza hano. Sasa mu kujya kwishyura abura amafaranga, ubugabo buribashaho, atangira kwibuka ka kagabo, ka kagabo kamukurikira, agatangira kukibuka, akabona hirya gatambuka, niko kacuze uyu mugambi wo kwiba umusore wacu, arakabona. Do karikeka, do karikeka, akikegera karirukanka, umusore akajyaho arakirukankana, amafaranga ye yaramuvunye, bakinye n'umushahara we. Musore yirukankana akagabo katurebe ni ibiki bijya mbere mu gisagara, ni mu karigara k'amabandi. Kugera hano akagabo arakabura, arakabura mama we, yisanga mu gisagara ari umwe. Fata phone arebe ibyo ari byo, baba barayimwibye. Ka kagabo k'uburinete kari gahari nako barwana, atangira kubyibuka neza uburyo bamwibiye amafaranga. Wari umutego burya, ba bantu ntabwo barwanaga bya nyabyo, kari agatego. Musore avayo, dododododo, musore wacu abona na bya bigoryi bindi byose biba biri ku mafege. Dore akagabo uburyo kamureba. Mama we, nakubwiye ngo filime nayikuzaniye. Tugabo turi hano, mama we, bimeze bite? Ha, bamenyereye umuntu utamenyerwa. Buryo barebana, gakira mfasha bro, bikoze neza cyane. Musore apfunga igipfunsi, gira umujinya, ariko sinzi mama we. Kigabo gihamagara abandi barara, abarara ni benshi, bakisi the gang of robbers, agatsiko k'amabandi. Mipanga irahererekanywa, filime z'ubwenge n'injyo zibazanira. Tugabo turi hano, umusore wacu atangira kwibuka ubwo yabakizaga, bamwibye amasaha, bamumazeho. Umusore bamwibiye mu kavuyo, ikofi baratwara. Yibuka uburyo bamwibye atabizi, dore akakiraga ibyo bibaga. Do musore bamurenganyije, bamwibiye ibiceri byamuvunnye. Musore arabyibuka, yikanzemo ibigabo n'ibinyamibare. Gati bro, ceceka se nyine, ngo genda iwanyu sha, kandi ujyane n'ibintu byose ufite. Nta kintu nsigaranye bro, nibyo nari mfite byose mwabijyanye, amafaranga yanjye, ikofi yanjye, ubusazi mfite nsigaranye impeta yonyine. Nayo nimuze muyifate, nayo nimuze muyifate. Kigenda uyifate sha. Karaza kaje kuyifata impeta, impeta yonyine niyo umusore asigaranye. Gasore kavayo, ndebere filime sasa, kavayo na confidence nyinshi, gafite umupanga katarakoraho, gegegege, kakimukora ku kiganza, yewe aragafata, kivamo igipfunsi, ari kigatamika, bagabo bikangamo, gacira sauce tomate. Nakubwiye ngo vigane filime nayizanye, ehehe, filime igiye yaryoha. Sasa the gang of robbers, agatsiko k'amabandi. Katarabitekerezaho, Kigeri umusore arabangutse n'indwanyi, egegegege, bakinishije umuntu udakinishwa. Ku biceri bye baza ari benshi, abafite utuyuyuzo n'udushoka. Gegegege, musore arabareba yitonze. Zibukira, musore nafatika. Yewe, zibukira. He, kubita ubugabo hano, amurisha itaka. Haza akandi k'akayuyuzo. Yewe, gukubita umusore, dore inkokora mama we. Haha, kamwe k'uburinete kakifatiyemo, kikanzemo. Musore uri aha ntasanzwe, arabangutse. Gukubita wapi, musore yaritoje. Yewe, zibukira, nakubwiye ngo filime z'ubwenge ndazibazanira. Mukarajya aravayo, Mukarajya avayo, bamupasi inkota. Kiriya nicyo bita inkota. Avayo gegegegege, katurebe. Zibukira umusore, yewe, irenza, aramwirenza. Musore wacu arabangutse, ntasanzwe. Hari akandi kavuyeyo. Yewe, gipfunsi, dore umusore we ni umugome shaho. Hasigara kamwe k'uburinete. Ibyo bigira ngo ni agatsiko k'amabandi. Mugabo umwe yabahutsemo, arabakubita, kano karirukanka, musore arakurikira. Ni bangahe? Ni bubiri bwarirukanse, nibwo busigaye. Yewe, kubita akagabo hano. Yewe, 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 musore akomeye nka tingatinga, gonga akagabo. Sasa kugera hano yagatanze imbere we, akabi naho kajya kubita ingumi. Yagukubitiye amabandi, bamumenye, bamwibiye inceri. Nzanira phone. Ngakira rwose nyakubahwa, uraduhanye kabisa. Bamuhaye ibyo bari bamwibye byose. Kare kose bigiraga ibiki? Musore yabahutsemo, arabakubita. Mwibutse, filimi nk'izi urazisanga kuri YouTube channel yitwa Vegan Barasa cyangwa se Byobo TV. Ahita yegekaho umusore, arya n'ifoto, arya n'ifoto twa twangwe bari bamwibye. Musore ahita avayo. Mama we, uramubona ariko yagukubitiye amabandi. Na filime ni gutya igenze. Ngewe nitwa Vigani Barasa, papa.